Reka nongere mbasuhuze mbifurize ibihe byiza anizere ko umumeze neza cyane kabisa anizere ko abantu mwese mwamaze guhitamo neza mukomeje kugenda mugira ibihe byiza hanyuma abiru umvi ikana tuje makuru ajyanye n'imikino tuje kugira ngo otuganire byinshi ibyiza ebita andukanye abirumvikana abiba abigezweho mu mikino muri rusange murabizi neza kabisa hano twebwe tugenda atubagezaho amakuru aba agezweho abirumvikana aba ari kuvuga ari gutrendinga cyane cyane hano mu Rwanda aho twibanda akoma kipe yuwacu mu Rwanda bivuze neza ati usha agutera uburezi arabwibanze bwo natwe atugerageza kubwibanza cyangwa se tugerageza akwiheraho muri rusange tukagerageza akubagezaho amakuru ari kuvuga mu makipe ya hano iwacu mu Rwanda namakuru turi buze kwibanda muri ekipe ya Rayon Sport namakuru meza cyane witwa YOUSSEF uyu nguyu rwose igaruka rye 99% byamaze kurangira ako agomba kugaruka muri Rayon Sport ni ibintu byatangajwe na perezida wa ekipe ya Rayon Sport kuri Twitter agira ngo mwamaze kubona Twitter ya perezida wa ekipe ya Rayon Sport byitangariza kabisa avuga ko uwitwa Allah YOUSSEF agomba kugaruka hano I Kigali muri ekipe ya Rayon Sport uraza kumenya ngo iyi operation iteguye ite cyangwa se byagenze bite ibyakozwe egute perezida wabitangaje ubundi niki cyatumye witwa YOUSSEF kabisa ashobora kuba agaruka muri Rayon Sport mu gihe ashize igihe kitari gito yunguyu amaze gutandukana na ekipe ya Rayon Sport ndetse no ku buryo ubutari ibwiza cyane turaza kugerageza dukoresha umurongo wa telefone tuvugishe umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sport bwana Jean Paul Nkurunziza kabisa agerageze kuduhereza ubwino agerageze kudusobanura neza ese iyi nkuru iri kuvugwa yamaze kuba kimomo yaba ari ukuri niba ari ukuri se YOUSSEF yaba yagarutse mu buhe rwego yaba yagarutse kubera iki ni iyihe motivation yatanzwe kugira ngo uyu mwarabu agaruke muri ekipe yahozemo ya Rayon Sport saruka ngo 8442299 umunane kabiri niyo nimero ya telefone dukoresha hanyuma tukagenda tuganira abirumvikana tukagenda dusesengura byinshi bigiye bitandukanye tukagenda twungurana ibitekerezo namwe birumvikana mugenda amutugezaho ibitekerezo muba mufite ubwo rero nahoze mbona ibitekerezo byo byamaze kuba byinshi cyane abirumvikana ariko nanone ndi kugenda amyakira gake ngenda ambinyuzamo amaso menya uko bimeze ati nitwa Petelo muneza ati kabisa ati ndabakurikiye nibereye mu gasyata ati itwishimiye igaruka arya YOUSSEF Rahab urakoze cyane kabisa Petelo ati nitwa Twisenge Clément Odiro ati kabisa ati ekipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda idushimisha ati nubwo yaraye inganije na ekipe ya Apple Football Club ariko ntako tutagize twakinnye neza ati kandi twiteguye gukomeza akujya atubi igaragaza ati nitwa Nkurunziza Fisto ati kabisa ati YOUSSEF arakaza neza
neza ati inubundi itwa ditumutegereje ati noneho iyi partnership hagati ya Youssef na Onana ati ntekereza ko nta equipe izongera akuduhagarara imbere ati ndabasuhuza cyane kabisa mbifuriza ibihe byiza ati amakuru mugenda mutugezaho ati na makuru meza cyane kabisa ati turabakunda hano mu gakenye tubakundira uburyo mugenda amutugezaho amakuru acukumbuye kabisa ati nimwe ba mbere dukuraho updates zose zigeze zitandukanye arakoze cyane kabisa ibitekerezo byo ni byinshi ndi kugenda mbi inyu uzamo amaso kabisa ati niko mukunde Maurice ati nyamaze Rayon Sport muyitege umwaka utaha ati none dutwaye igikombe cy'amahoro byaba ari ibindi ibindi ati nitwa Antonio ati Rayon Sport imeze neza ati mujye mudusuza hano mu Kamenge ati nitwa anitwa Bonfils ati kabisa ati ekipe yacu ya Rayon Sport ati umwaka utaha ndumva atuzaba atumeze neza ndi kugenda nyuzamo ibitekerezo mu butumwa bamwohereje kuri social media zigeze zitandukanye akugira ngo twinjire neza muri operation y'igaruka rya Youssef tumeze neza ndetse tuze no guhamagara umuvugizi w'ekipe ya Rayon Sport twamaze kunyuramo ibitekerezo byanyu byose kuko nabonye ubushize mugerageza kudushinja ko tudasoma ibitekerezo byanyu biza rero gutuma adufata icyemezo ko tuzajya twemeza gufata imiti cumi ariko tukayirangiza yose ati kugenda adusoma ibitekerezo byanyu mu kanya gato rero nyuma yo gusoma ibitekerezo byanyu birumvikana tuzatangira neza n'igaruka rya Youssef umenye ese Youssef ni iki cyatumye agaruka motivation yabaye iyihe byose birumvikana aturaza akubiyisese engura bwo nawe uje usiga igitekerezo cyangwa muri comment n'izina ryawe kabisa hanyuma utubwirie icyo wifuza twakongera mu kiganiro unatubwiye igitekerezo cyawe n'inyunganizi birumvikana abiba bikenewe ati nitwa Aria ati makurikiye nibereye mu gakenye kabisa ati icyonzi cyo nuko ekipe ya Rayon Sport muzatwumva umwaka utaha ati kuko duhagaze neza aduhagaze ebwuma ku mpande zose ati rero umwaka utaha kabisa ati muzatwitege tuzaba atumeze neza acyane ati nitwa muda haluise ati kabisa ati kuhaje papa ati ndumva mumeze neza ndumva amakuru muri kutugezaho ashimishije cyane ati turabakunda nibereye hano mu ntara y'uburasirazuba barakoze cyane muda haluise ati kabisa ati nitwa the hero vava ati ndumufana w'ikipe ya APR ariko igaruka rya Youssef kabisa nibura izatuma shampiyona yacu icyo hanatwe tubone abakompetitor ko kuri sport twayigize gafuka imvugo rimwe ibyo bintu uvuga se ko nabonye bitoroshyera ati nitwa Ivete ati kabisa mujye mudusuza twibereye hano mu gasyata ati nitwa Rurangirwa ati kabisa ati ekipe ya Rayon Sport imeze neza nitwa Uwihirwe ati kabisa mujye mudusuza hano Inyamirambo ati nitwa Rugimbana Donald ati ndabakunda cyane basaza ati nitwa Yohana Malai Maria ati kabisa mujye mudusuhuza ati nitwa Kagabo kabisa ati turi kumwe na 5 kuri 5 tumugezeho ibyo bya Youssef ati nitwa Karibyinshira Guri Onana wanetwa Guri Onana ati kabisa Rayon Sport ihagaze neza ati twishimiye uburyo iri kugenda yitwara ndetse no ku isoko ni sawa ati nitwa Abdu ati kabisa ete se murabona ko murabona ekipe ya Rayon Sport itagiye kububukombe noneho niba Youssef agarutse ati nitwa Abahenda Emedesange nibyo ati kabisa ati turabakunda cyane hano mu karere ka Musanze Priska Eric utumwe bwawe ndi kubona bucucitse cyane rwose utubabarire cyane utubabarire cyane rwose ntabwo byoroshye ati nitwa Engineer Fabrice ati mujye mudusuza wana Thierry ati turi kumwe Yves turi kumwe mu Passi ati turahari Mutari ati turi tayari uwitwa Jumautiman ati natwe turahari turabaye uwitwa Paulino ati kabisa turi tayari uwitwa Joe ati muraho neza turabemera cyane basanza ati nitwa Amutangazaj ati kabisa turi fresh kabisa tumeze neza Dr Joseph iradukunda kabisa ati mukomeze mutugezeho amakuru nkayo ngayo kabisa ati turabemera cyane basaza nitwa Ngabo ati Rayon Sport yacu imeze neza uwitwa Rutayisire ati kabisa turi tayari uwitwa Nsabimana Fabien ati hello uwitwa Kanye Hala ati kabisa turi kumwe
ahubwo rero none katwigarukiye muri operation ya Youssef igakora ya Youssef kwera kundabona ubutumwa bwo rwose niyemeje koze ku busima bwose atari ko byaza akuntwara iminota irenze 10 kandi niyo ni haya rero reka tugaruke neza cyane akwigaruka rya Youssef komosi wesho akumunsi wejo abantu bakurikiranye neza social media zigeze zitandukanye uwitwa Jean Fidel wa Yesu ni president ki Pereyo Sport yera tweetinze aravuga ati it's your comeback, it's your time to come back, we love you, you did something better in our team, so it's time to tell you that you are allowed to come back home. Thank you, Youssef. Aho cyongereza ati ugereje mu Kinyarwanda ati ni igihe cyo gushima, ni igihe cyo kugarura, watubereye imfura muri ekipe ya Rayon Sport, uyu niwo mwanya kugira ngo ugaruke, nicyo gihe cyo kugaruka, nicyo gihe cyo kugaruka, wakoze ibintu byinshi urakaza neza mu rugo, urakoze Youssef. Ni gutyo Twitter ya Perezida imeze. Ubwo rero abantu bakavuga bati Youssef, Youssef kabisa ati yaba yamaze kuba aya agaruka hano muri ekipe ya Rayon Sport. Ubwo rero nibyo kwitega gusa amakuru hari kandi yizewe. Nuko Youssef mu cyumweru gishize yaganiriye n'umwe mu bayobozi b'ekipe ya Rayon Sport ngira ngo ni Jire ni Roger. Ni Roger. Hanyuma ibiganiro hanini byari bigamije kurebera hamwe ese Youssef akeneye iki kugira ngo agaruke muri Rayon Sport. Ese Youssef yabyemera ubundi? Nicyo kintu cya mbere babanje gupropose. Youssef wakwemera kugaruka muri Rayon Sport? Ubwo baraganiriye bakoresheje uburyo bwa video call. Youssef we ikintu cya mbere yavuze yaravuze ati Rayon Sport cya mbere ni ekipe nziza, ni ekipe y'umufana kandi nkunda gukina imbere y'abafana. Ati kugaruka muri Rayon Sport ni ibintu byoroshye, ngo yavuze atangara ari guseka ati ni ibintu byoroshye cyane, turamutse twumvikanye ko hari ibyo mugomba kungomba nkabibona koko. Ubwo ngubwo Roger igitekerezo nako ngo ashako yatumwe na Perezida Rayon Sport n'ubundi niyo igitekerezo cyaje kuri Perezida ariko wapi. Ngo ndabona rero ku murongo telefone umuvugizi wa Rayon Sport bashaka bagiye kumuduhereza nkuru nziza Jean Paul. Hello. Ah pika bisa. Ntabwo biri gukunda we. Sha. Cyere cyatwangiye ariko nyine ubwo ngubwo aho bamaze kuvugana nyine amubwira ibikenewe, amubwira ibisabwa, wenda bakanye turaza kubigaruka ibyo byose bikenewe bisaba kugira ngo Youssef abe yatazijana ku ijana, ariko nabyo byose Rayon Sport ngo amaze kubyemera no kubishyira settinga hose kugira ngo ibe yagarura uyu Youssef. Kugira ngo ibe yagarura Youssef birumvikana. Hanyuma ubwo ngubwo ku munsi wejo nibwo nyine Twitter ya Perezida ki Rayon Sport agiye hanze abantu baravuga bati byanga abya akunda ibintu bimaze kuba byiza cyane ati kabisa byamaze kurangira. Mbibutse ko Youssef ayinjiye muri ekipe ya Rayon Sport umwaka ushize w'imikino, hanyuma aza gukinira ekipe ya Rayon Sport imikino 31, aza gutsinda ibitego 9. Hanyuma Youssef yaje gutandukana na Rayon Sport muri uyu mwaka w'imikino, abivuga ko atari gufatwa neza muri ekipe ya Rayon Sport. Byaturutse ku kuba Youssef atarageza abikibanga agata bishyira hanze ku buryo ngo ubuzima butameze neza muri Rayon Sport, abiza kurakaza umuyobozi w'ekipe ya Rayon Sport Jean Fidel aza kumusezerera abinyujije kuri ekipe ya Jado Casablanca, kubera ko uyu nguyu Youssef ni wo muntu mukinyo mwirerero rya Jado Casablanca yahariye mu gihugu cya Maroc. Ubwo rero biza kurangira Youssef asubiye iwabo. Ubwo akigera iwabo ibintu byarasakuje, Youssef aragaruka, Youssef aragarutse, ariko ntabwo byari byo, ahubwo ubu ngubu noneho nibwo byabaye official homa. Youssef witegereje ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatanu azaba ari Kigali
ariko ngo ntagazabaje gusinya ahubwo ngazasinya muri Mercato y'umukwezi kwa 9 nibwo azasinya hanyuma ze akina ikipe ya Sport sezo imwe n'igice none sezo imwe y'umwaka utaha birumvikana ikintu cyateye motivation Youssef n'ubugira Sport kwitwara muri iyi minsi ndetse inagaragaza imenyetso ko ishobora gutwara igikombe cy'amahoro kibizakina imikino nyafrika CAF Confederation Cup bakavuga bati rero Youssef kuba twamugabura ni sawa ndetse nawe kuba yabyumva biroroshye cyane bijanye n'uburyo ekipe ya Rayon Sport iri kwitwara muri iyi minsi ubwo rero ikintu gihari nuko Youssef hari kondisiyo yasabye ekipe ya Rayon Sport arabwira ati ibintu mbasabye nyaboneka muzajya ageze mu bishyire mu bikorwa hanyuma nanjye mbakorere akazi ingomba ubwo rero byanga byakunda rwose uwitwa Youssef we rwose yamaze kuba ya agaruka muri Rayon Sport byarangiye nabyise breaking news akubera ko nzi kubyanga byakunda Youssef yamaze kuza muri Rayon Sport it's a breaking news nahoze mbona hari abantu benshi benshi cyane bari kubigarukaho pe ibitekerezo byabaye byinshi ati Youssef arakaza neza Youssef ibiki n'ibiki ndetse hari n'amakuru mfite avuga ko Youssef atazaza wenyine abyumva neza Youssef agomba kugarukana nundi mugenzi we basanzwe bakinana akubera ko ngo Youssef kuva yagenda aburiya ngo ntabwo yakinye muri ekipe nkuru bahise mushyira mu academy nk'ibisanzwe ariko bataramuhaye umwanya ngo yigaragaze muri ekipe nkuru ngo nabyo bisa naho byamuciye intege ubwo rero wenda hari andi ma ekipe menshi cyane cyane mu gihugu cya Misiri yari gusa naho arambagiza Youssef ariko Youssef akurikije ibihe yagiriye hano muri Rayon Sport uburyo yabonye umurindi wa Rayon uburyo ekipe ya Rayon Sport biri hejuru cyane uburyo abafana ba Rayon Sport bagukunze umahitamo ye yaje kuba Rayon Sport aravuga ati Rayon Sport ni ekipe nanyuzemo ni ekipe nzi neza rero ni ekipe ibyanga byakunda nakwitwara neza ndamutse nyigarutsemo ubwo rero nta gihindutse uwitwa Youssef Youssef ku itariki 26 z'ukwa gatanu azaba ari Kigali niho kunoza neza ibyo bamaze kuganira hanyuma ku itariki mu kwezi kwa 9 aterekeho amasezerano y'umwaka umwe amafaranga yo ntabwo nayavuga kuko ntabwo ibyo ari abafisho ariko wenda Jean Paul yaza kudufata kuri telefone cyangwa se tuza kumvikana bitewe n'ikirere byari kudukundira ko twari kumenya neza ese twari kumenya neza ibi ngibi ubundi bijyanye n'amafaranga noneho bihagaze bite ubwo rero reka mpite mbashimira neza nihuse shimire mwese kabisa mwahisemo neza kudukurikirana nshimire abakunzi bacu bose birumvikana hanyuma atwebwe tuzasubire ku munsi w'ejo kiganiro n'iki mikino njye nitwa Jazo Christian.